Aha ni ngendo mukuru w'abapolisi. Ati: "Nawe nguhamagaye kugira ngo nkubwire unshimire umugore turi kumwe aha ngaha. Umugore wanjye ni imfura, ndamukunda." Ati: "Umushimire." Ndamusubiza ni nkunzemo ikintu kimwe, ntinyemo ikintu kimwe. Nkunze ko wubatse neza, ariko ninye ko ushobora kuba wanyoye akayobyabwenge, agasindisha, kandi ni saa 9 irenga y'ijoro, kandi umunyonzi saa 11 aba afashe umuhanda. Uwo mugore ukunda nk'uko umbwira, uwo muryango wubatse neza nk'uko mbyumva, ejo sinzi ko uzagerayo amahoro. Nagusabaga nk'ejo mu gitondo ntuzajye ku kazi, amafaranga wari kuzagukorera nyakubye kabiri." Niko namubwiye. Kuva icyo gihe mvugana nawe buri munsi, ariko hari igihe ampamagara yinywesheje kugira ngo nywe kabiri. Ariko igituma mbabwira inkuru y'uwo munyonzi ni uko ushobora kuba ukunze abana bawe, urugo rwawe, umuryango wawe, ariko ugakora ibintu byose bituma utazabana nabo, kuko utwaye ikinyabiziga, uri mu muhanda, nturimo wenyine. Ushobora kuba wowe witwara neza mu muhanda, ariko ugahura n'abasazi. Iyo utwaye imodoka, uba utwaye imodoka irenze imwe, uba utwaye imodoka nyinshi. Utwaye iyawe, utwaye iyo muhura, utwaye ikuri inyuma, utwaye iri guturuka iburyo, utwaye ituruka ibumoso, yewe utwaye n'abantu bambukiranya bavugira kuri telefone. Ukwiye kuba ufite ubwenge bukora neza kugira ngo butware ibyo binyabiziga n'abo bantu bose, kuko uwo muhura ntuzi inzoga yanyoye, ukuri inyuma ntuzi ibibazo yagiranye na bosi, uguturuka iburyo ntuzi uwatabaye ku bitaro, uguturuka ibumoso ntuzi degré dose y'umusazi yagize muri iyi segonda. Byose ntabwo ubizi. Wowe rero nuvuga ngo ndatwaye gusa, abandi badatwaye, baraguhitana, hagati yawe nabo harapfa umwe, ibyago hashobora gupfa wowe. Narije kukubwira ngo wowe utwaye bisi rero, usibye kuba witwaye ugomba kugerayo amahoro, utwaye n'abantu bafite imiryango, bafite gahunda mu buzima, bafite abana barera, bafite amashuri barimo bararangiza, bafite za ambition, bafite bashaka kuzatera imbere, bazavamo abaminisitire, bazavamo aborozi ba kijyambere, bazavamo ba mutima w'urugo, bazavamo u Rwanda rw'ejo. Bose baba bafite muri iyo bisi. Ntuyitware rero wenyine, yitware uzirikana ko ufite abantu. Muranyumva, abatwara amabisi? Ariko rero abo muhura bitwa abamotari, dore bari aha bambaye amakasike, ndabareba. Abo bamotari mwakoze gashya muri uyu mwaka, muri aya mezi dusigaranye y'umwaka, tukazabirahira tukavuga ati muri iyi si yose y'abamotari dufite ku isi yose no mu Rwanda hose, abamotari ba Rubavu ni number one. Mwakoze ako kantu, uwo muhigo, mukaba number one. Uko bidakomeye, ko icyari gikomeye mwagikoze. Icyari gikomeye ni ukwambara kasike ntuyikuremo. N'ubu uhagaze aha nta moto utwaye, dore wambaye kasike, dore urabareba wambaye kasike. Ni ukuvuga ngo ibyo ako karapashije kanyuzemo. Ibyo bintu uko byari bikomeye, kwambara kasike kuri iri zuba uhagaze nta mupolisi uri bugufate. Ubu aho uhagaze nta mupolisi wagufata ngo kuki utambaye kasike, ariko urayambaye. Niba ibyo warabikoze, wakoze ibyoroshye byo kurinda Abanyarwanda, biriya byo gukata iburyo n'ibumoso, byo kunyura aho ariho hose, byo kugenda muri désordre, wavuze ngo guhera uyu munsi kugera uyu mwaka urangiye ngiye guhiga. Muzagaruke mumbwire: ese umumotari wa Rubavu yabyitwayemo neza? Ndabwiye abapolisi bashinzwe umutekano mu muhanda n'abariya b'abavugizi ngo bakore compétition, irushanwa ry'imyitwarire y'abamotari mu Rwanda kugeza mu mpera z'umwaka. Aho abamotari bazaba babaye aba mbere niho tuzabyinira. Ndabasabye, tuzabyinire i Rubavu. Nabibabwiye, niba batari babyumvise mbivuze ku mugaragaro, bari hariya baranyumva. Ubwo tuzabyinira Rubavu cyangwa nzabyinira ahandi hantu uzaba nabashyize. Babyumvise, babyumvise namwe. Turava aha tujye Nyamasheke, tujye Rutsiro, tujye Nyagatare, tujye i Nyamagabe, tujye ahantu hose hose. Nzababwira ko dutangiye compétition y'imyitwarire myiza y'abashoferi n'abanyonzi n'abamotari. Abazaba aba mbere muri ibyo byiciro nzabaha ibyo ababaye aba mbere bahabwa. Hanyuma akarere kazaba kitwaye neza kurusha abandi niho tuzabyinira. Mu mbabarire, tuzabyinire i Rubavu. Ubwo abavugizi ba polisi bari hano, abashinzwe community policing bari hano, abashinzwe umutekano wo mu muhanda bari hano, bajye muri laboratwari bige ibihembo tuzaha umumotari wa mbere, tuzaha umushoferi wa mbere, tuzaha umunyonzi wa mbere. Ndatangiye kubitekereza, ndatinya kubivuga gusa ngo ntibakanga bariya abahungu bazabibwira, ariko ndabihanika. Mwebwe mukore tu akarere ka mbere kaba Rubavu, umumotari wa mbere abe uwa Rubavu, umushoferi wa bisi wa mbere abe ajya akorera Rubavu cyangwa ava Kigali aza Rubavu, umutakisimeni wa mbere abe uwa Rubavu. Mwese mube ba Rubavu, tubyinire Rubavu, duhembe Abanyarubavu, dukore umuhigo, dukore umuhigo. Uwo muhigo uzakemurwa n'ibintu bike cyane. Icya mbere, impanuka zizaba zingana iki uhereye aho guverineri yarangirije ukagera aho tuzaba duhagaze uwo munsi? Hazaba habaye impanuka yitwa zéro, kuko turatangirira kuri zéro. Uwa mbere n'uzaba ufite zéro, ubundi ufite zéro aba uwa nyuma, sibyo? None ubu duhize ko uwa mbere azaba afite zéro impanuka, impanuka zéro, uwo niwe uzaba uwa mbere. Niba impanuka zéro ziri mu bamotari, nta mumotari wateje impanuka kugeza mu mpera z'uyu mwaka, ni amezi 2 gusa nayo atuzuye, kwa 11 n'ukwa 12, nta mumotari wateje impanuka n'imwe, nta munyonzi wateje impanuka, nta mushoferi wa bisi na taxi bateje impanuka, tuzabyinira Rubavu. Noneho tujye mu myitwarire yabo, dusange oda iri mu bamotari ni intangarugero i Rubavu, oda iri mu banyonzi ni intangarugero Rubavu. Bariya abantu bamanuka hariya za Nyakiriba bagenda nk'ibyihebe b'abanyonzi, byagera saa 9 y'ijoro bakantelefona ngo tubanye neza mu rugo. Bariya bantu ntabwo bashobora kuntelefona icyumweru bamanuka n'iriya mifuka Nyakiriba kuri iriya speed, bagenda nk'ibyihebe, abasirikare n'abapolisi bagahunga bakababisa. Abasirikare n'abapolisi ntabwo bahunga ubwoba, ahubwo bajya iruhande kugira ngo nibura ashobore kugerayo, baba bamurinze. Ariko reba kurinda umuntu umubererekera, iyo akugonze uriya munyonzi ugira icyo wagendaga muri direction itandukanye, ukabona muricaranye mu modoka, ukamubaza uti bite, ugasanga byarangiye. Byabaye ku muntu ugeraho nari mukurikiye, usanga yicaranye n'umunyonzi rwose, umutipe muhuriye, ikirahure cyamenetse, yicaranye n'umuntu byarangiye, baragongana muri bombe, iyi bombe igaca mu kirahure, mukicarana kandi ukabona yicaye bien. Wakoraho yumye. Ndamubaza: "Uyu mutipe uramujyana hehe finally?" Atarangonze. Akugonze n'iki se? Ko ari wowe ufite imodoka, akugonze n'iki? Amaze kugonga se uramuterura muricarana? Niba uri umuyobozi ushaka lifuti y'iyo vatiri, yihagarike mu gihe ane. Reka kwicarana nawe ku ngufu kandi wapfuye. Rwose mumbwirire abanyonzi ko njyewe mbakunda kandi bafite imiryango, kandi ko umunyonzi uzaba uwa mbere nzamukura ku bunyonzi mugeze ku bumotari. Mwanyumvise? Umunyonzi uzaba uwa mbere azaba uwa Rubavu, uwo munsi azarara abaye umumotari. Muranyumvise? Kandi azatwara moto ye, ntabwo azatwara moto y'abandi. So mubwire abanyonzi batangire bahigane no kudateza impanuka, no kutagenda bafashe ku ikamyo, no kutagenda nk'ibyihebe, no kugerayo amahoro. Mubingire abanyonzi, umumotari uzaba uwa mbere mu myitwarire, wa mbere, nzamukura ku bumotari bwo gutwara moto y'abandi, azatwara iye uwo munsi. Mwanyumvise? Mwanyumvise? Umumotari uzahiga abandi bose, guverineri na meya n'abapolisi n'abasirikare n'abaturage bakavuga ngo: "Uyu niwe ntangarugero duhagaze aho, nta rindi rushanwa." Imoto aho duhagaze azayatsa, iyo abandi nzayimutwarira nyirayo ni tafuta ngwino bwana. Wabyumvise? Abashoferi ba bisi ni akabanga nijyaniye, kuko naniwe uburyo muvuga. Nanjye ngiye kuvuga se umushoferi wa bisi uzaba uwa mbere nzamuha bisi. Mana yanjye, ndunda rwanda nabyo, ariko ntabwo ari kure yayo. Ntabwo umuntu akura amanuka, umuntu akura azamuka. Uzayava kuri bisi akajya ku igare. Mwumva aho nganisha? Ako ndakibikiye ku mushoferi wa bisi uzitwara neza, ni akabanga kanjye n'ikigega cya hariya hakurya. Murabivise? Ubukangurambaga butangiriye i Rubavu. I Rubavu niho tuvugiye ko mugiye mu irushanwa ryo kwitwara neza, niho tuvugiye i Rubavu. Ndabasabye, ibihembo by'igihugu cyose bizatangirwe i Rubavu. Umunyonzi uzarara avuye ku bunyonzi akaba umumotari azabe uwa Rubavu. Umumotari azaguma ari umumotari ariko agatwara iye azabe uwa Rubavu. Umushoferi n'akabanga kanjye nawe wa bisi, wumva hari utwara agakwasiteri, hari utwara akaminibisi, hari utwara kiriya, bizaterwa n'iyo yatwaraga. Ariko icyo mbemereye, nta muntu ukura amanuka, umuntu akura. Icyo nemereye umushoferi wa bisi n'uwa kwasiteri n'uw'ivatiri, uwo munsi azakura. Ibisigaye ni ibanga, homba homboka. Wabibuze? Tugabanye impanuka, tugire order mu gutwara ibinyabiziga, tugire order mu kugendera mu muhanda, waba utwaye imodoka cyangwa igare cyangwa moto cyangwa ugendamo gusa, gira order. Duhindure imyitwarire yacu mu muhanda. Umunyamahanga uzagera hano azavuge ngo u Rwanda rusukuye hose, byaba mu mazu, byaba mu muhanda, byaba no mu myitwarire y'Abanyarwanda, uko batwara igare, uko batwara imodoka, uko batwara moto, birimo discipline. Impanuka niba izaba ari impanuka nyine, impanuka izaba ari impanuka, ntikizabe ari ikintu usa n'uwagendereye kuko wacomoye ka kantu kagabanya umuvuduko, kuko wirutse amasigamana, kuko wagendaga nk'ikihebe, kuko wanyoye ibiyobyabwenge. Ibyo byose nutabikora ukagira impanuka, iyi izaba ari impanuka. Ariko nukora kimwe muri byo ukagira impanuka, uzaba uri umwicanyi, uzaba ubujije Rubavu kuhabyinira umunsi wo gutanga ibikombe. Nagira ngo ndangirize ku kintu minisitiri araza kukivuga neza, cy'uko twatangiye ubundi bukangurambaga bwo gukosorera ikirere cyacu kubera imyotsi. Ibyo ndabirekera minisitiri. Ndabashimiye, mbijeje ko nimubyitwaramo uko twavuganye tuzabyinira.